Abaheburayo igice cya cumi na rimwe umurongo wa 28 dusome mu Baheburayo ego bice 11 umurongo wa 28 Kwizera niko kwatumye arema Pasika no kuminjagira amaraso kugira ngo urimbura abana b'imfura atabakoraho kugira ngo urimbura abana b'imfura atabakoraho Amen Noko Kwizera niko kwatumye arema Pasika no kuminjagira amaraso kugira ngo urimbura abana b'imfura atabakoraho bande abanyisiraheli noneho uyu murongo ni umurongo ukomeye cyane muri bibiliya buriya uyu murongo uvuze ibintu bikomeye kubera ico Mose yarakoze avuze bibiliya yose buri umurongo umwe muri bibiliya uje usobanura bibiliya yose akavuga mu ncamake ariko usobanura ibintu byose kwizera niko kwatumye arema Pasika noneho kurema bitandukanye no gukora kurema bitandukanye no gucura ubu aka gatuti karakozwe karacuzwe kavuye mu ruganda ariko ndikarema urusengero ni rwiza cyane ariko ntabwo rwaremwe rwarakozwe abafundi nibo barwubatse ingenieur hanyuma nizi za sente n'aya mabafure ntiyaremwe aya nayo yarakozwe mu nganda kurema ntabwo biremerwa mu isi ni ibintu biva mu ijuru ibintu byose biva mu ijuru bigakoreka mu isi nibyo biba biremwe ngo nta ruganda rurema ruganda rurakora ruracura ariko kurema ni mwijuru bituruka niyo mpamvu rero kurema nta ubyigana ahubwo urabihishurirwa iyo uhishuriwe mwijuru ukamenya ko bibaye nico gihubirema kwisi ariko bivuye mwijuru hanyuma Mose arema Pasika ubundi Pasika kiraremwa ibintu byose by'Imana byose biraremwa ku rugero nta muntu ugiremo umwana nako nta muntu ugikora umwana nta ruganda rw'abana ruba buri abana bose tubavuka natwe twese ubu twararemwa kandi kuremwa ni mu ijuru niyo mpamvu rero umugaragu w'Imana ashobora kuza akavuga ngo umugiye nkiki uzaba ufite umwana w'umuhungu buri abamuremye ariko ntaho wamutuma ngo ugende mu ruganda urabona umwana ariko iyo ijuru uribonye ribamwe abana benshi uraza ukavuga ngo mbonye umwana nawe ugomba kuza ndamuremye ndamubonye nibiremwe nona hanyuma rero Mose arema Pasika no kuminjagira amaraso ico nashatse nagambiriye kuvuga uyu munsi ngiye kubabwira isezerano ry'amaraso buriya iri sezerano ni sezerano rikomeye isezerano ry'amaraso mana ishimwe kuko hari icyo imana yadusezeranije isezerano rikomeye rikuru ni isezerano ry'amaraso ya Yesu Kristo amaraso mu yandi magambo ni ikintu gisa naho ubundi y'amaraso avuye aba ari umwanda aba ari ikintu ndetse rimwe na rimwe aho usanze yaviriye ushobora no kuwahunga ariko Imana niyo mpamvu ibiyoberanye bitajya binumvikana cyane kubera kuko abantu benshi batizera umwami Yesu hari uwo nigeze kumva umwisilamu aravuga ngo nukubera iki mujya mushima umwami wanyu Yesu Kristo ngo kandi mugashima umusaraba ngo ryo cumujya mucumise
ngo mwebwe umwami wanye cumujya mutumise nijyo mujya byamwishe nijyo mujya mushima ndamubwira ngo aho ngaho ku musaraba niho twaboneye isezerano Pawulo ngo ajye kuvuga aravuga ngo ijambo ry'umusaraba kubarimbuka ni ubupfu ngo ariko ngo kuri twebwe abakizwa n'imbaraga Imana tumaze kuyihemukira kubera uko yari yaturemye neza mu shusho yayo hera kose kuri Adamu tumaze kuyihemukira Imana ngo yishije chatumyire mu muntu iravuga ngo nukubera iki umuntu ampemukiye kandi aramukunze rurukundo ariko ngo yongera kugira imbabazi niho ijambo imbabazi rituruka imbabazi z'Imana ngo nizo zituma tudafa ngo dushireho hanyuma izo mbabazi zisobanura iki indahiro Imana yarahiye iyo ndahiro niki ni isezerano n'Imana yakoranye natwe isezerano n'Imana ishaka uburyo yongera kutwiyunga natwe yongera gusura kandi gushaka ikiduhuza kubera kuko umuntu amaze gucumura Imana yisije kure n'umuntu ndetse ishaka uburyo murimburi mwici mukuraho ariko ngo yongera kudukunda muri rwa rukundo rero Imana yadukunze arizo mbabazi Imana rero ishaka uburyo iduhuza kugira ngo duhure n'Imana itanga umwana wayo Yesu Kristo iravuga ngo uyu urukundo ngiye gukunda umuntu Satani ntazongera kandi kushuka umuntu ngiye gushiraho ikintu Satani atazasenya Imana itwungwa n'Imana binyuze mu isezerano iryo sezerano ni ugushenjagurwa k'umwana wayo ari we Yesu Kristo hanyuma ibigambirira kera bitarabaho Yohana yarabirebje Yohana yarabivuze yaravuze ngo arareba ngo abona mu ijuru no mwisi ngo abona igitabo kiri imbere y'Imana ngo arakibona ariko ngo abura umuntu kibumbura ngo aravuga ngo ariko iki gitabo kivumje kirimo kibura kubumbura kandi akabona kirimo ibintu bikomeye akavuga batari ku iki gitabo ni gute kitabumbuka asanga mwisi no mu ijuru abura umuntu umukibumbura ngo ararira baravuga atari ko ninde muntu wabasha ko muri iki gitabo marayika araza aramubwira ngo Yohana wirira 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 indara yo mu muryango wa Yuda yaranesheje kandi ngo ico gitabo cari gifatanyishije ibimenyetso uwo ni umubiri wa Yesu Kristo nukuvuga ngo Yesu tare yo mu muryango wa Yuda yiswe ntare yo mu muryango wa Yuda kuko yaje gushenjagurwa kugira ngo abe umuhuza wacu n'Imana ubu rero mubona tujye dushima Imana bikomeye kuko ubu ngubu turabishikira ku Mana kandi kubera gusa Yesu Kristo icyo yadukoreye muri njye yaravuze ngo ndashima umwami Yesu ngo wabaye umuhuza w'abantu niki Nima tareyo mu muryango wa Yuda ngo yaranesheje ngo yabaye nk'igiti cinganzama rero turashima Imana kubwo isezerano ngiye kubwira kusanga twibukanye amasezerano twibukanye isezerano Imana yadusezeranishe muri kicumwe rero nicyo ndimo mvuga n'ejo nane kugwiza muri weze hariya nico navuse no mu kindi cumwe nico nzavuga mfite ukwezi kose ko kuvuga isezerano Imana yadusezeranye mwaka iryo sezerano Muri njye yaravuze ngo twibutse mana amasezerano kugira ngo tugire gute ha kugira ngo tubone uko tuguma kukomeza urugendo buriya abantu biruko bibukanye amasezerano baba ariko umuhanda babofasha ni nka kurya imodoka ibigeze muri direction muri highway buriya iyo mwibukanye amasezerano mu rusengero buriya neza umuhanda neza adresse bibonetse yes ahimbaza agiye hewe wa musore duhimana icyubahiro cyane muturanze ni gute agiye inyuma y'isente noneho imana ishimwe kuko imana yadukoreye ikintu gikomeye bibiri iravuga ngo mwari kure y'imana ngo mwari kure y'amasezerano ngo ntabyiringiro mwari bifite byo kuzabaho ariko ngo mwigijwe hafi n'amaraso umva mbabwira isezerano imana yadusezeranije n'amaraso ni igihango kera kose iyo abantu bahanaga igihango na bakera banywanaga amaraso umwe akanywa amaraso y'undi undi akanywa amaraso y'undi ubwo bavugaga kuko batazahemukirana n'abana babo batazahemukirana hari n'abami ba Tanzania hariya babikoranye numva ntibashobora guhemukirana n'imiryango yabo kubera ko banywanye ni igihango ubundi isezerano iyo bavuga isezerano ry'amaraso baryita covenant ntabwo ari agreement ni isezerano ritari seswa igihe cyo cyose agreement ni ukuvuga ngo turavuganye tuzahura tuzabonana cyangwa tuzashingirana ariko rimwe na rimwe mushobora kubisesa ariko icyo bita covenant isezerano ni isezerano ridaseswa iryo ry'Imana yasezeranye natwe kandi iryo sezerano
niryo gushenjagurwa k'umwana we kugira ngo azazava amaraso nico bibiri yivuga gusa bibiri yivuga gusa isezerano gusa Imana yasezeranye natwe haleluya bibiri iravuga ngo ibintu byose ngo bijya byezwa n'amaraso ngo kandi ngo iyo hataja kuva amaraso ngo twari kubarwa ibyaha ni ukuvuga ngo isezerano rikomeye n'irya amaraso amaraso y'umwana w'intama w'Imana Jaredine ngo ajye kuririmba aravuga ngo reka mbabwire gatoya ngo ku maraso ya Yesu ngo yageze kumusambanye arabireka ngo yagera kumusinzi nawe akagira gute akabireka ni ukuvuga ngo ayo maraso nge ndashima ayo maraso ya Yesu amaraso y'umwana w'intama w'Imana niyo yonyine yatumye tubabo turi buri reka mbabwire ibintu byose byezwa n'amaraso ibintu byose byo mu rusengero ari pasteri ayobora itorero kubera kuko hari cyabjejeje kandi cyabjejeje kimugira we namaraso atariho ikimenyetso cy'amaraso tibishoboka abikora umwaka umwe undi mwaka bigapfa nukuvuga ngo n'urusengero niyiza yo niri hano nazayo ni yose kwisi buriya iriho kubera hari ikimenyetso hari isezerano isezerano ibintu byose byo muri w'Imana turabavuga butumwa kubera isezerano hatariho isezerano ry'amaraso muri w'Imana ntukorwa umuntu wese utaragiranye isezerano n'Imana tashobora gukora umurimo w'Imana ntibishoboka Imana muri ivyo yaravuze ngo yitubonye hamaraso ngo igi twita bakiranutse nuko uvuga ngo hari ikimenyetso na maraso ibintu byose biza bikomezwa na maraso reba amasezerano yose uko Imana yatanga yakomezwe na maraso y'umwana wacu amasezerano naya ni ijambo ry'Imana nuko uvuga ngo ijambo ry'Imana ryitwa ijambo ry'Imana kubera kuko ririho iki rifite kashe buri rupapuro rwose impamvu cyo gusoma bibiri karyoha none neje karyoha neje ubundi karyoha tukongera tugasoma hariya kandi akongera karyoha ukabivuga umwaka bikongera bikaguma bikaryoha nuko gusaba iriho ikimenyetso cy'amaraso kandi urwandiko rwose rutariho akashe urwandiko rwose rutariho kashe nta gaciro rugira gaciro kubera irya kashe rimunsi urabanza ukareba munsi niba iyo kashe ari yakarere iyo ubonye ari yakarere uhita ubona ko urwandiko rukomeye buriya ntirukomera kubera inyaziranyandiko ukomera kubera ya kashiri munsi meya yasinye buriya ibintu byakomeye noneho ni kashe kashe rero iri kuri bibiliya ni iki namaraso haleluya namaraso maraso ya Yesu amaraso ya Yesu niyo yoza ibyaha jabari mwisi bose nayigiciro cyinshi uruta yandi yose yabantu ni nyamaswa yaba yayigitambo cyo gucungura abantu ubatabwa ibyaha salaba wa Yesu amenetsa amaraso yaduhuje n'Imana haleluya ufite ikimenyetso amaraso y'umukunzi Yes. Oh, fit ikimene. So, chamara so yumukuzi. Uru wange duwa we. Aye. Ito njumi vuse. Fit ikimene so. Oh, fit ikimene. So, chamara so yumukuzi. Kimenyetso umukristo wese arangwa n'ikimenyetso cy'amaraso buri Imana icyo turebera turebera ikimenyetso cyo yavuze isezerano yo gusezerana haleluya igiturebera ko dufite icyo kimenyetso bibiliya rero iratubwira gute bibiliya yatubwira ngo isezerano Imana yarisezeranije Ibrahimu niwe Imana yasezeranije isezerano irigira indahiro kuri Isaki hanyuma irikomereza kuri Yakobo Ibrahimu kugira ngo yitwe Ibrahimu abe sekuruza w'imiryango nuko yujuje isezerano Imana iramubwira ngo genda utambe igitambo kandi igitambo cyoswe kandi Imana imugaragaza ikigeragezo cya nyuma iramubwira ngo genda utambe umwana wawe
umwana waruja gutanga icyo gihe kuri Ibrahim ntabwo habaga igitambo cy'abana batambira Imana keretse abapagani nibo batambiraga ibigirwamana abana Ibrahim akabaza Imana ati si wa mana uri kurambwira ngo nje gutamba umwana gute nk'abapagani Imana ikamubwira ngo nje gukwe mu gicisha inari buri Imana ari kwishaka uwikomozamo Yesu Kristo nk'igitambo gikuru Yes. Amubwira ngo nubyizera urabona. Ibrahim aravuga ati ubwo umbwiyereka ngende aramushorera. Tugende sha. Kandi umwana yabyaye mu myaka 100. Kwizera isezerano. Hallelujah. Ngo banyiri icumbi bavuga. Ko yaradutoye. Kwa bafite ikimenyetso. Bizera isezerano. Hallelujah. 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 Yes. Hallelujah. Yego. Arizera gezaho kuko Imana ari mubwiye ngo genda urugendo rw'imyisitatu. Ureba umwana wa usongwe. Hallelujah. Imana ikunda igusonga. Yiga gusonga. Imana igusaba ikintu kidashoboka. Kugira ngo usongwe ariko nyuma yico iguhereze birindwe haleluya amen sacrifice mundi habituro ryitwa sacrifice offering iyo nituro ngo nituro ryo kwibaba kandi nawe yarabirebje Ibrahim aravuga ngo simbwira Sara uri intambara yari kuri Sara yari kuvuga ati ntibishoboka ntumujyana imuzi ko ari umunsi yigeze gushaka kubyica ari umunsi Sara yashatse kubyica ni izo ni ntambara zo mungo zazikemurwa no kwizera haleluya uri ntambara zose zo mungo zisaba ko umugore cyangwa umugabo umwe yizera amen iyo tabaye kwizera biba bicitse umuntu kwari umunsi yamubwiye ati wewe wikomeza kukugira umeze gute muze singuye umukobwa afite munsi urarindiriye gusagwa abana ngo zagira abana bameze nk'inyenyeri singuye umwana afite munsi uzobakura Ibrahim ati kandi sha wa mugore we urambwiye ntiyabyaye kana kataraka amasezerano sibo yabyaye Ishmael kataraka amasezerano karavuga ariko ako kana kazanye intambara mu rugo ibintu bitari by'amasezerano bizana intambara buri gihe haleluya uzuko agari yayisatangira gusuzugura sa uransuzugura ari jowe guhimbi inama niko uyu utangiye kumwubaha ngo niki urafuye iyo hataje kuba kwizera Ibrahim Hallelujah Ibrahim abona umwana amaze imyaka 100 Sara afite 90 yamubyaye nawe umuhere ukomeye ariko nuko Sara nawe yizera ibiri zitubwira ngo kwizera ngo niko kwatumye ngo Sara bashishwa gusama Hallelujah ngo nubwo yarashuze ndetse kabiri imyaka 90 menopause kabiri bidashoboka Imana irabanzira rekara menopause rya mbere arongera kandi na menopause rya kabiri. Yes. Kugira ngo Imana ishuro FG. Hallelujah. Hallelujah. Hey! Satana kaza gafundika. Akongera kandi agafundika. Ibyo nibyo umusaraba n'amaraso byo bishobora. Hallelujah. Bijya bikunda ibintu byafunditswe n'abarozi bagafundika. Bakazana n'abitanzania bagafundika. Bakazana nabo muri Bangladesh. Nabo bakaza bagafundika. Tuzareba ko runaka azashaka iyo rero igitonyanga cy'amaraso haleluya igitonyanga cy'amaraso iyo kigezaho nibyo gikunda ntikize gikunda utuntu tworoshe za gripe na za malaria nukuje hariya kwa muganga kwaburakize yesa himba haleluya ariko icyo bazabita imivumo n'imyaku niki amaraso Amen. No neho Ibrahim amushora yamujyanye ngo akibaza ngo si umwana bitebye. Ariko nawe bimwanga munda ngo aravuga ugomba kugira kwizera kugushira ku muzana. Kugushira ibintu ku muzana ukavuga ngo reka ndebe ko Imana iremereye mu mutima wanje. None ngo kubita Imana iremera mu mutima wawe. Hallelujah. Mutima waribwira aravuga ngo wa mwana wenda kwisha. Kubera ko Imana iraremereye. Ngo amare bibiri iratubwira ngo yibwira kuko ngo Imana agiye kumwica ngo Imana iri bumuzuri. Yaratarumvuzuka. Yaratarumva namakuru y'abazuka ntanakubwirwa akazuka arabishurirwa kuzuka niki umunsi Yesu azuka niwe wazuye abantu bose
yabiboneye muri Kristo Yesu yumva ko Kristo azazuka muri kirya gitambaga yo gutamba ariko abibona mu bihe bitarabaho arabyizera bibiri iravuga ngo babiroraga biri kure ngo bakabyishimira haleluya bakavuga yuko ari abashitsi nabimukira noneho ngo arabyizera ngo ari kubyizera aragenda tambo choswa yaragiye ke kumucoca kumucoca ngo abikwike narangiza atahanivu kandi namara gushika kore muri quartier abahamagara abantu na Sara arahavuge ngo ngiye iki gitambo ivungirira ivu igitambo choswa nazanye uyu wone Isaka kuko niko Ibrahim yari yamaramashe Imana irabireba mwijuru avuga ngo uriya mugaho haleluya haleluya gazeho Yeho. Hallelujah. Tibishoboka. Umuntu wakoranye isezerano n'umwanya igihango n'Imana. Tibishoboka. Nabo bakristo bakenewe. Akeno bakristo bafite isezerano. Umuntu umukristo afite isezerano arusha itorero. Ahoragwa akavuka. Akagwa akavuka. Yarabuze ntaboneka. Ntakagenda ko. Isengero za corona abantu benshi baragiye. Basubira mu nzoga n'ibindi. Abo nda amasezerano bigeze bagirana. Ariko umuntu ufite isezerano nubwo imvura yagwa haleluya ibivu yatemba haleluya abayarubatse kurutare haleluya amen yageze kwariya kuri moriya umwana we aramubwira ngo ko mbona kuri musozi nta gitambo nta mwana w'intama w'igitambo ari he isaramubwira ngo witeka ribwironke witeka ribwironke re papa arabyizera ngo amare kubyizera umwana isemuhambiraga bireba isemuhambiraga bireba namaso kandi yari umwana muto w'imyaka 12 yari gusiga umusaza w'imyaka 100 yari kwiruka akamusiga imjo wakeneye gukora imuzi wa mukobwa uriya mugabo wa Yefuta imuzi ko yabwiye Yesu ati papa ico bavuganye n'Imana yes ndi hano haleluya buriya bari baza amasezerano yego bafitanye n'Imana ndi hano wigira ikibazo kandi n'umwana umwe yarafite yego aravuga ngo ndi mbabarira gusa ngende nje kurira ubukumi bwanjye haleluya hanyuma nzasa Yefuta we yahuye n'ibitangaza we noneho Imana ntiyemeye ko abona intama. We noko. Hallelujah. Uzi kwishura umwana mwumve iryo juru tuzajamo nabo bagabo. Bibiri ivuga ngo kwizera ngo tugize ngo tuvuge ibyo abagideyoni n'ibyo abasamuso ngo n'ibyo abayefuta. Ngo igihe cyandenga. Abona intwari babikoze kubw'Imana. Kandi yefuta kubera Yesu Kristo. Tuzoja mu ijuru rimwe. Hallelujah. Ijuru rya Yefuta. Hallelujah. Ijuru rya Yefuta n'ijuru rya Ibrahim n'ijuru rya Dawudi. Hallelujah. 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 Ibrahim yemera iby'isezerano, iby'isezerano arabyemera ahambira umwana we. Hari igitabo nasomye kirambwira ngo Ibrahim ngo umwana yabwiye se, ngo aramubwira ngo hano papa ndi wahambiriye neza. Akajya amwereka amaboko ko atahambiriye neza. Akamubwira ngo mpambira neza. Umwana nawe yari yamara amashu yari yamenye kuko Uwiteka ari bwironkere. Abraham rero ngo azamura inkota yamaze kumushira kugitaro kucanira aho ngaho azamura inkota itunga mu ijuru buriya ntabwo yari kubikora kabiri ngo akomeza agira gutya umwana wawe biragoye kugira ngo ukomeze ugire yarafite inkota ityaye yari kumugira rimwe gusa kugira ngo bihwaniremo buriya rero inkota y'umunyesirahe ntabwo yavaga mu rwubati n'Imana yari ibizi yari itegeko ku inkota y'umunyesirahe itava mu rwubati ni ukuvuga ngo Ibrahim yayikuye mu mwitero nyine ha yarayifite ayikuram je le bossi que les formes étant se faire ayikuram ayishira hejuru age kugira umve mbabwire Imana utaje uburu kugira abakwizeye bose ntibaza korwa n'isoni yakoresheje inama ingoti geza haleluya inama yatangiye y'Imana inkota iraha irangira inkota ikiraha kandi ntibyatindaga y'amasegonda muzi ko Imana izi ikora inama TLC niyo nyinshi amen haleluya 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 yes yaravuze ngo ngwisha gutabara ntawe ngisha inama haleluya gitabara hagese uzi ko inama y'Imana iwawe igitabara abarozi bose baguhavuga yego dore nimumwice
nimumwice imwijuri na migaterana igaterana inkoti hagaza haleluya bamar bakakubura haleluya bakakubura bakubonye yego muri Dawudi yabivuze gute yaravuze ngo hari kurira kwa rari umuntu nijoro mugira ngo yes ariko ngo gwasha mu gitondo impunzi bagira gute sikavuga noneho yesa himba haleluya muri byo yaravuze ngo jamen yesu yupo jamen yimungu yupo noneho ibrahim inamira terana imana ravuga ngo nimure buriya mugabo agiye kwica umwana we ngo kubera twebwe buriya n'urukundo dukunda imana ravuga ngo ninde muntu muri mwe marayika wakwirukanka akaja gufata iriya nkota itarakora kuri uriya mwana haleluya ariho ujya wiruka kurusha abandi ni gaburiyeli marayika gaburiyeli yahisavuga ati ntunzi ntunzi sinje ntiwandi haleluya ubizi icyo uzi ukoresha haleluya gaburiyeli Mu izina rya Yesu. Ubwo yahise yiruka kandi Imana imubwira ngo ugende umubwire ko twamenye ko mu ijuru dukunda. Yes. Gabriel arirukanka aravuga ngo Abrahamu Abrahamu. Haleluya. Wikoze inkota kuri uwo mwana. Haleluya. Aramubwira ngo twamenye ko mu ijuru dukunda. Amen. Ngo arangije rero de son pleur vers le grand. Haleluya. Bonge tasi le blessisé bo. Haleluya. Arangije aramubwira ngo hindukira inyuma yawe urebe. Ahindukiye gutya abona ifizi y'intama. Kandi nayo idashobora kwinyamambura ngo yiruke. Shusho yimfizi yintama Icyo gihe yari gifashwe nibihe Ibyo bihe birarangiye Yesaraje Isezerano ribarona Maze ngo Ibrahim araryizera azana intama Arangije Isaka araho ngaho arabireba Arangije rero ari amaraso yavuye yintama hariya kuri Moriya Kuriya itorero ryubatswe kuri Moriya niyo mpa kuri Mori musomye mu ngoma niko byanditse ngurusengero rwa Salomo rwubaka kuri Mori buriya Mori ya ni hari Yerusalemu niho hakoreye amasezerano yose naho Yesu yafire naho yazukiye hanyuma rero none Ibrahim ngo azacana umwana wiwe umwana gabararokotse kuri ntimubona ko yari yafuye buriya rero kurokoka kwa Isake buriya yarazutse niyo mpamvu rero bibiliya ivuga ngo namwe mwari mufuye muzizi ibyaha n'ibicumuro ariko ngo yagize gutera abazuri Haleluya! Haleluya! Isezerano Ibrahimu niyo mpamvu Yohana umunsi wa mbere abona Yesu Kristo gutya akamubona ari kumwe n'abigishwa biwe ba Andreya n'abandi ngo amurebye abonye Yesu Kristo hariya ahita avuga ngo nguri umwana w'intama w'Imana ngo ukuraho ibyaha byari mu isi icyo yaravuze intama muri Edeni na Ibrahimu niyo kwa Ibrahimu n'izindi ntama zose zabikirwaga umunsi wa yibonye neza muri uriya mugabo ba Andreya n'icyo gihe babaye abigishwa ba Yesu isezerano iyo rivuzwe abantu bajya baba bafatwa n'amashanyarazi haleluya isezerano imana irihabwa irihereza Ibrahimu irikomereza kuri Isaka ntitwavuga Yakobo ngo tumurangise ariko noneho abanyesiraheli baza kuba munana aho ngaho rero imana yashakaga itorero rizavuka ritazi rita ryaranyuze mu bibazo ariko rikavuka rikomeye turashima imana haleluya turashima imana torero zari nyura mu bintu bikomeye imana ntizitunyuza ahantu heza itunyuza ahantu hagoye kugira ngo itunyuze mu ruganda mu ruganda kugira ngo tuzavemwe dukomeye hanyuma Ibrahim na ko Mose imana yamubwira ngo genda uje gukura bene wanyu mu giputa irabanza imwiyereka mu gihuru cha kumuriro kitarimo gikongoka ariko kigasha buriya gushya kuri muriro yabivuze mwene data soma kiriya gice buriya hahandi wa muriro Eliya yamanuye wa Mose buriya isengesho riza rimana umuriro ni isengesho rivuga ngo
uyu munsi bimenyekane ko ari wowe Imana. Hallelujah. Uriya ikituma abantu basenga ariko ibintu ntibikunde nuko basenga cyangwa babwiriza cyangwa bagira bakavuga ko ari bo bakumva nyine bakiyumva uriya Eliya yarabasha ngo kwirata kuko hari byamugemuriraga bivuye ahandi hantu hatazwe Eliya yazuraga abantu Eliya yigeze kubwira agafara akabwira ngo wewe ntuzashira mbese yaza kuba ngo muri kino gihe kumubona n'amafaranga Eliya yaza kuba muri kino gihe kumubona ni 100,000 ntawe upfuye kumubona gusa kuko iwe yarazaga agateka akavuga ngo ibyawe nuko akagafundi kazashira umwana yapfa akavuga ngo zuko Eliya yaragize ariko usarire wa munsi kuri Karumeli yaravuze ngo ntibamvuke uyu munsi bimenyekane ko ari wewe haleluya kandi bimenyekane ko ari wantu kandi abahanuzi ba Bayali basenze amasaha 5 Eliya we yasenze amasegonde 45 yaravuze ngo uyu munsi bimenyekane ko ari wewe Mana kandi ko ari wewe wantu muri uburamanutse uratwikura kongora buriya rero uyu munsi bimenye atavuga n'ijambo aravuga ngo Imana ya Ibrahim na Isaac nande yavugaga ngo bavuga ngo Imana ya Ibrahim na Isaac na Yakobo nukuvuga ngo ni iby'isezerano nibo bagabo batati Imana yasezeranije isezerano nukuvuga ngo Imana bivuga ikirere bivuga umuzuko buriya muri kirya kigira usaka umuriro Imana yari mwibwira mubwira ndi Imana ya So ndi Imana ya Ibrahim ndi Imana ya Isaac ndi Imana ya Yakobo buriya bivuga kuzuka kwa Yesu na Yesu yarabivuze yarabivuze abwira abigishwa barababwira ngo ngo yari mumubwira ibyo kuzuka Hanyuma bosi aramanuka aho ha narahasomye ejo bundi ku masengesho numva ndahinduka numva ibintangaza biraba ariko bibiliya ni nziza ye ariko bibiliya uzi ko bibiliya isoma rimwe kumva amashanyarazi arafu ndasoma noneho nari konsoma ibyisezerano soma isezerano Imana yahaye Mose araryemera mu Giputa bw'Imana butahe Farawo yaramusekaga cyane Farawo akamubwira ngo ariko bimeze gute sha umeze gute bazana ibyufumu nuko nikoni ariko inzoka ya Mose irabikora hanyuma noneho Mose agatunga inkoni mu ijuru cyangwa akabikubita mu mazi yakubita mu mazi amazi yose agahinduka amaraso Farawo akinangira ntarekure agafata tu agakomeza akavuga ngo ntaho musha bwasha agatunga agakubita hasi umukungugu akava mu inda inda zikaba mu gihugu hose kugeza kuri Farawo. Gira gute? Akinangira. Eh, agakubita atunga hejuru. Muryama, aga hejuru urubura. Eh. Ibyo byose bya byago 9 byose byabaye. Noneho haraho yagize umunsi. Imana yaramubwiye ngo natunga amaboko mu ijuru. Ayatunga mu ijuru. Umwijima urabo. Ngo aho umwijima bwikorwaho nguba iminsi 3. Umwijima bwikorwaho ni nkuko wakora hano. Noneho ngo nta ubasha kuva hari, nta nubasha kubonana nundi. Uri kumwe n'umugore mu nzu ntumubone. Noneho ngo Farawo ngo ahamagara Mose. Ngo aramubwira ngo nimuze hano, ni Mose. Naroni barasa. Ngo arababwira ngo noneho nimureke nimugende. Nimugende jana abantu bawe. Ariko ngo amare Farawo aravuga ngo mugende ariko musige amatungo yanyu. Amatungo yanyu ntimuyakoreho. Mose aramubwira ati ariko wa mugabo umeze ute? Ntituzasiga n'inkarano. Ntituzasiga n'inzara zinka nazo ntituzazisiga ino akantu kose ka haleluya akantu kose kacu tuzakajyana ibintu byawe byose kubera uyu munsi w'isezerano ibintu byawe byose ugomba kubijana ibyari byaranyazwe mwumve mbabwire nukuri sinzi ukuntu tutizera Imana kandi njyewe ndi mukubwira abakristo ngo mureke twizere Imana twizere Imana kubera iki twizera Satani twizera Imana kuko uriya kenshi abakristo benshi bizera Satani kuko bizera abapfumu cyangwa abarozi muzi ukuntu babizera bizera ko umurozi yokora ikintu ariko ntibizera ko umukozi w'Imana yokora ikintu kuko umurozi ageze iwawe ushobora kuvuga ati ikibazo kirabaye kandi ndetse ukakibwira n'abantu ukabwira ati runaka yansuye ariko ndagira ikibazo runaka avuye hano ariko ababana ngwino irukankuze urebe uko umugira abana runaka ageze hano uko nukuvuga ngo uramwizeye ariko pasteur yagari wawe ukumva nyine ko ari pasteur gusabaza yo ni usengero rubirizi kandi ikintu nakimwe ntubwira abantu ko yagusuye ukumva nyine na nuko ubu ngo abantu ntibizera Imana bizera Satani uzi kuvuga ngo mu isezerano risha n'ibyakere byakozwe n'intumwa pahoro mwagezi wawe simuzi ko Petero yageze kwa ine kwinjiramo ayine yaramaze imyaka 8 ariko gisasira arwa aramubwira ngo byuka wisasire
kwaza Petero mu nzu uziko ni bitambaro bya bujajaga ku mihanda iriya bikaje gukiza abantu haleluya nagashije umukozi w'Imana ha bibiri iravuga ngo mwizere abako mwizere abakozi bima mwizere n'abahanuzi bima noneho twebya twizera ubundi keshi abantu bizera satani bizera koko satani ni uvugwa cyane kusha kwizera Kristo kandi ntitubivuga ngo tubigaragaze gushya ngo twizera Satani tubikoresha mu kumuvuga cyane kuko abantu benshi bavuga Satani kurusha kuvuga Yesu kuko Yesu ni ugomba kuvugwa cyane zikange abona ni umugabo ufite inkota wambaye kanzu y'umweru ariko nyina waramubwira ngo hagarara kubwira makuru y'umuhanda kubwira makuru y'ikartier yose barahagarara n'inka ziragenda baratindana yari marayika warumubwira twebwe tubona amakuru tubona umutsi tubona Yesu tituboni faje kuryama ibyo tubona ni tubona imbwa tubona utunyamasyo tubona ibyo faje kuryama burya kenshi umuntu arota ibyo yirirwamo umuntu arota ibyo atekereza reba haleluya none zero wis hanyuma asifiwe haleluya Yesu yabyizeye ni gute Mose Imana amubwira Farao aramubwira ngo mugende ariko musige amatungo yanyu arivyo tuzayakoresha Mose aramubwira ngo nta kintu tuzasiga na kimwe Amen Okay rero Imana icago cyacunze abana b'imfura bose bakora ku mahembe yawe bagasanga yapfuye bakora ku bintu byawe bagasanga byapfuye Hallelujah aburuho zundi Hallelujah. Aburuho sundi marayika yari yamanutse. Mureke mbabwiye. Hallelujah. Isezerano rya maraso. Umva Farao uko yabigenje. The Sipler. Farao uko yabigenje. Igitaragaje. Yahise hamagara Mose. Na Aaron ati mwirukanka hano. Barirukanka baraza bamaze kuza. Arababwira ngo noneho. Kandi uwo munsi umwijima wari wabaje. Yari yababwiye ngo mugende kandi ntukongere kunca iryero. Mose aramubwira ngo nyine wakabimenye. Ntituzongera kuguca iryero. Hanyuma noneho uwo munsi arabahamagara. Arababwira ngo noneho ngo ni mugende uwo munsi ni uwo munsi Farao yarekuye Satani ni rekure mu izina rya Yesu haleluya ibintu byose Satani yari yinangiye ariko yarekuye kubera gusiga itonyanga cy'amaraso haleluya amen ubusinzi n'ubusambanye n'ibindi byose buriya nta muntu ukora icaha agishaka nta muntu ukora icaha abishaka umuntu wese azakora ibyaha ziko ari bibi n'amategeko y'Imana arabyanga n'amategeko ya leta arabyanga ntimuzi ko gusambana ubusambanye afungwa ntibafungwa gusambanya abana b'abakobwa ibyo si itegeko ri official
none se kubereka ukaba mwiza haleluya ahanagurwaho ubusambanye bw'umwuka apana buno bwihisha bw'umwuka n'ubunyamahanga bwose buva kandi murabiza umuntu guhindura nationalité kugira ngo ugire nationalité ikindi byemezwa n'urukiko rw'ikirenga ntibigaze abasha mu nkiko kugira ngo ave iri ibintu by'amaraso kereza kuko Salomon narahabo batigeze bakora dote ngo batinde baje mu bintu birebire Salomon yahisaka naje nkuzanire mushye haleluya aba barashakanye bamaze gushakana nibwo bahise babyara isezera buriye muri ba Yesu muri banyina ba Yesu batanu Yesu agira abanyina batanu rahabarimo buriye isezera no harahantu harahantu satani yaragiye kuryicira buriye wari zuye ni rahabo Hallelujah.
Yesu Kristo ngumuhuza w'isezerano rishya ego arangije rero kubita ku conclusion aravuga ngo twegereye namaraso haleluya twegereye namaraso ngo avuga neza kuruta ya Abeli ego hari umunsi umwe abanyesiraheli bigeze kuja mu ntege nke Mose Imana yamubwira mu bwirije bitambo iramubwira ngo agende afata amaraso ayashire mu rwacu narangiza afata ikizinzo ajya koza mu maraso namara ashahire abanyesiraheli afata abakuru 70 na Aroni na Nadabu abashira ku murongo haleluya akajya basuka amaraso haleluya akajya babwira akajya babwira ngo iri ni isezerano ngo iri ni isezerano risha haleluya ngo iri ni isezerano risha haleluya haleluya uwo munsi abanyesiraheli bagize ubujutse butabaho kuko bari batangiye kuramya ibirwamana no gusambana n'ibindi ariko haleluya bamwe imbaraga yes bagasubiza mu ubuzima ngo nigisukuma amavi yabananiwe haleluya bagira imbaraga imana iranezerwa iravuga ngo gira abanyesiraheli baze bandere bari ya 70 na bari ya Nadabu na Abihu barazamuka umusozi baraba imana kandi imana ntigikwiyereka ibereka mu birenge gusa hano haleluya yaberetse hano mu birenge ngo bakajya babona ngo mu birenge by'imana ngo hameze ngo nk'amabuye ya safiro n'iryo nibuye utajya umenya ishusho ya ngo bakajya babona ngo mu birenge by'imana ngo hameze ngo ijuru by'umupwe n'umupwe pure niki niki ijuru haleluya ngando rero ngo bashike baratara baravuga ngo turashima imana ngo yongeye kandi kuduha amasezerano Yosiya nawe yakoranya amasezerano n'imana abanyesiraheli bose ngo baremera pasaka idasanzwe iyo pasaka yasuraga pasaka yo kumusaraba Yesu Kristo yatambwe hariya kumusaraba Yesu Kristo arayongera kandi imana yongerera mabushasha isezerano rirakomejwe hanyuma rero mujahishuwe Yohana aravuga ngo haleluya ngo nabo bamunesheshe ngo amaraso y'umwana w'intama ngo hamwe ngo ijambo ryo guhamya kwawe imana isahiro amen ufite ikimenye to cy'amaraso y'umukunzi uhera uyu munsi tugiye kwinjira mu minsi irindwi y'igitaramo amen tugiye gutarama mu minsi irindwi ariko turashima imana ko tugiye gutarama dufite amasezerano n'imana haleluya mbabwire kugira ngo inyanja icikemo nuko bari bamaze kugirana igihango muri Egiputa kugira ngo yari ko iriduke kugira ngo abanyakanani n'abaferizi n'abahivi n'abayebusi baveho nuko ari sezerano n'Imana yari yababwiye ngo iki kintu gikoretse tugiye kumara iminsi 7 turi mu masengesho ariko turashima Imana ku uyu munsi dukoranya amasezerano twibukanya amasezerano y'Imana igihango Imana yagize gute hanyuma kandi ico mbifuriza n'ico mbasaba ku ngo zanyu mwese zibe zanditse ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu Kristo. Haleluya. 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 Itorero riba rifite ikimenyetso cy'amaraso. Hanyuma Imana igikumi turebe. Imana buri yiturebera mu maraso y'umwana w'intama w'Imana. Niyi turebera turashima Imana rero. Imana yatanze Yesu. Natwe tugahinduka abana biki? Bibiri givuga ngo abongabo ngo ntibarushawe n'ubushake bw'umugabo. Ngo ahubwo ngo bashawe n'Imana. Ngo yaje mu babe ntibagira gute? Ntibamumenya. Ngo ariko bamwemeye bose. Ufite ikimenyetso cy'amaraso y'umukunzi uruwange duwa we icyo nitumivuze ikimenyetso nawe ufite ikimenyetso cy'amaraso y'umukunzi uruwange duwa we Thank you.
ko uyu munsi utwibukije amasezerano y'ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu imitima yacu yongere kandi imijagiwe y'ikimenyetso cy'amaraso ya Yesu Kristo yongere kandi atume twibuka isezerano kandi iryo sezerano rikomeje turagushimiye ukuri Imana yacu yaduhaye isezerano rikomeje kandi isezerano ridakuka tukaba twarahindutse abana b'Imana bitavuye mu bushake ahubwo byavuye mu gukunda kw'Imana turagushimiye kuko amaraso y'umwana w'intama w'Imana ariyo yatugize abo turi bo turashima amaraso y'umwana w'intama w'Imana ariyo yageze mu bihugu byacu tukemera isezerano turashima Imana kuko abantu bakijwe kubw'ubuntu kubwo gushaka no gukunda kwawe uri Imana yacu yatugiriye neza uri Imana yacu yatwubahishije turashima Imana kuko ari wowe Imana yonyine izina ryawe rihabwa icyubahiro kuko isezerano ry'Imana riri mu bantu natwe kandi tukaba tuzi neza ko iryo sezerano ari ryo rizadukomeza tukageza mu izina rya Yesu Kristo wazutse. Amen.